Mwamubonye kenshi ndetse iyi si inshuro ya mbere tumusura ni dukuzumuremye Janvier hari n'abamuzi nka mama Teta ubushize watubwiraga ko inzego zavugaga ko papa w'abana zigomba kujya gufasha no kubarera kuri ubu ngubu hari uko wabashije kubikurikirana ntabwo ndabasha kubikurikirana kuko ibintu byo kujya mu nkiko ni ibintu biba bigoye no gutanga igarama ry'urubanza ntekereza ko atari cyo cyihutirwaga kuba nakiruka muri ibyo bibazo kandi ureba mfite abana igihe cy'amashuri cyari kigeze kutangira ama uniforme amakayi kurya kwabo ubukode bw'inzu byose ari njye bireba mbona atari byo nakabanje gutakazamo umwanya kuko niba umuntu adafite n'umutima wo kubikorera abo yabyaye njye naravuze reka mbanze ibyihutirwa ku bana banjye n'impuguka nzagana inkiko ndebe icyo zimfasha mu kumpindezo z'abana hanyuma nyuma ya biriya byose byabaye ntabwo wari wongera kubasha nibura kuvugana na papa w'abana ngo mugire ibyo mwumvikana cyangwa mwemeranywaho muribuka neza ubwa mbere tumugeraho ari mu rusengero icyo gihe umugabo we yari masezerana n'undi mugore kandi muraza kubona ko itorero ritari rikorwa ari rimwe imihango nk'uko yari gukorwa mu bundi buryo muraza kubona ko ntagiye kukabo imana ikomeze kugira neza nta kindi yifuzaga icyo gihe uretse uburenganzira bw'abana be harimo babiri yari yarambuwe baratwawe n'umugabo nubwo iki kibazo kikigera hanze kitavuzweho rumwe cyazamuye amarangamutima ya benshi ndetse inzego zitandukanye zikinjiramo kugeza ubwo uyu mubyeyi yashyikirizwaga abana be babiri b'impanga yari yarambuwe b'abahungu ibintu byamukoze ku mutima cyane ngiye ngo ubu ndumva nta n'ibibazo mfite sinzi igihe nzongera kumvira ko ndi umunyabibazo ariko aka kanya ndumva bisa nk'aho ibibazo byose byarangiye mu buryo butandukanye inshuti n'abavandimwe bagize umuryango mugari wa Afrimax bakomeje gufasha uyu mubyeyi ndetse bamuba hafi cyane ko inshingano yari asigiwe zitari zoroshye na gato harimo kwita ku bana batanu bose ari wenyine kubamenyera ishuri ibibatunga udasize n'ubukode bw'inzu bagomba guturamo kandi uyu mubyeyi nawe nta kazi na gato afite cyangwa ahandi yagira icyo akura kimufasha muri izo nshingano zose ndazahorana umutima w'urukundo n'imbabazi kuko imbabazi muri iyi minsi zisigaranye abantu bakeya iki ni igikorwa kidapfa gukorwa n'umuntu udafite umutima w'urukundo aho umubyeyi se wenda afata n'umwanzuro wo gusiga abana nk'aba aba bana baracyari bato cyane cyane ariko undi utarababyaye agafata umwanzuro wo gukora ibintu nk'ibi urumva ko imitima iratandukanye ni ukuri ndabashimira bazakomeza umutima w'ubugwaneza ubwo twasubiraga kumusura twasanze umuryango umeze neza ndetse ari naho ageze yiyubaka nubwo mu buzima bitaba byoroshye ari urugamba nitwa dukuzumuremye Janvier ngira ngo wenda abakurikira Freemax TV baranyibuka kuko abenshi bambaye hafi muri cya gihe cy'ibibazo nari ndimo abantu benshi barampamagaye baranzi n'ubu wenda nibambona baranyibuka ndabashimira rero ko mugarutse kundeba hanyuma mumeze gute hari hashyiriyemo iminsi mwabaye amahoro turaho turi amahoro nta kibazo ni ukuri turashima imana nk'uko namwe mubibona mu rugo bimeze gute abana baraho abana banjye
kuva bangeraho baraho barishimye bariga ubu bari ku ishuri muri rusange nta kindi kibazo kidasanzwe bose bari kwiga neza nta kibazo bose barimo kwiga neza baba ndi bimpanga bageze mu akangahe bamwe tarufite bamwe bagarutse bamwe bagarutse bahise batangira mu wa mbere teta wa mushiki wabo ari mu wa kane ni mukuru mu wa kane primaire bose barimo kwiga neza harya bariya biga mu wa mbere bafite imyaka ingahe itandatu hafi n'igice nicyo gihe cyabo cyo gutangira nicyo gihe cyo gutangira mu wa mbere nuko muntunguye batari bahari nukuri murantunguye ntabwo nari nzi ko muri buze iyo baba bahari mwari kubona ukuntu banezerewe namwe murabibona barataha bavuye ku ishuri bakareba televiziyo nziza bakicara mu ntebe nziza bakicara mbese urabona ko basusurutse bishimye nk'abandi bana kuko mwatugezeho mukadukorera ubuvugizi abakunzi ba Free Max abagira neza bakabigenza neza kuriya bararya bakaryama ubushobozi nabonye abagira neza bakusanyije bakangezaho ni ukuri bwaranshimishije cyane n'iyi saha ndacyabashimira nshimira na Free Max TV yabashije kunkorera buriya buvugizi umugira neza wese wamfashije Imana yo mu ijuru izamwibuke nararebye ndatekereza ngo reka nere kugira ibindi ndebaho ntitaye uko mbayeho cyangwa uko abana babayeho aho kuba buriya niho hantu haba hagoye n'abana ndavuga nishaka no kuyashora muri business mpubutse kuko ari nabwo nkiyabona ugasanga ndahombye icyo nkeneye n'aho abana babonaho kuba reka nshakemo ikibanza wenda ku bw'ubushobozi mfatanyije n'Imana n'abagira neza babikoze n'ubundi na leta yacu y'u Rwanda wenda nabasha kubonamo abagira neza bazamfashamo n'ubundi nkaba nashyiramo n'akazu gatoya niyo kaba akibyumba bibiri abana bakabona aho baryama n'ukuri nanjye kubarira ntabwo byananira kandi n'ukuri ndabashimira n'ibyo bakoze bafite umutima w'urukundo n'ubundi bamfasha n'ubundi kuko njye sinabona ubushobozi bwo kububaka ikibanza ubora kibonye ikibanza narakibonye nicyo cyari kigoye cyane ni nacyo kiba kigoye bakakanya mba numva aho mba ndakodesha mvuga ngo binaniye nagenda hari nkashyiramo na shitingi nkajyamo n'abana banjye kuko ikibanza uba kakanya ni adresse yanjye nashyiramo na shitingi nkajyamo n'abana banjye ariko ntago ari kimwe na mbere tutari tugifite ikibanza nicyo kiba kigoye wavuze ko nta bundi bushobozi usigaranye uba wumva kubaka cyangwa se kuba wazamura inzu ubiteganya nka ryari njyewe sinavuga ngo ndabiteganya pe kuko n'iki kibanza cyabonetse mu bugiraneza no mu bufasha bw'abantu mwese murabizi imbaraga zanjye mfite numva nizo kurera bariya abana iyo mbashije kubabonera ibyo kurya ni ukuri nagakakanya nabeshya ngo nabone ubushobozi burera bari abana ngo mbone n'ubwiyubakira inzu mu iki kibanza birumvikana hanyuma nibura ubasha kubona turayi umuceri abana bakabasha kurya bagahaga ibyo byo mbasha kubibona nanjye murabona ndi umuntu mukuru ndacitse amaboko kose mbasha gushakisha nk'abandi bose abana banjye bakarya hanyuma ikibanza wakibonye ahagana hehe ikibanza nakibonye hano muri Rwamagana mu murenge wa Fumbwe hano n'ubundi ncumbitse niho ikibanza nakibonye niho nakiguze ni hafi y'ahangaha mutuye n'ubundi ntabwo ari kure cyane ni hafi niho hantu hari hakibasha kuboneka ha make hanyuma ubushize watubwiraga ko inzego zavugaga ko papa w'abana zigomba kujya gufasha no kubarera kuri ubu ngubu hari uko wabashije kubikurikirana
Ntabwo ndabasha kubikurikirana kuko ibintu byo kujya mu nkiko ni ibintu biba bigoye no gutanga igarama ry'urubanza. Ntekereza ko atari cyo cyihutirwaga kuba nakiruka muri ibyo bibazo kandi ureba mfite abana, igihe cy'amashuri cyari kigeze kutangira, ama uniforme, amakayi, kurya kwabo, ubukode bw'inzu byose ari njye bireba. Mbona atari byo nakabanje gutakazamo umwanya kuko niba umuntu adafite n'umutima wo kubikorera abo yabyaye, njye naravuze reka mbanze ibyihutirwa ku bana banjye n'impuguka, nzagana inkiko ndebe icyo zimfasha mu kumpindezo z'abana. Hanyuma nyuma ya biriya byose byabaye, ntabwo wari wongera kubasha nibura kuvugana na papa w'abana ngo mugire ibyo mwumvikana cyangwa mwemeranywa? Twabashije guhura, hari inzego zimwe zibigizemo uruhare mu kuduhuza bitagombye kujya mu nkiko, ariko ntacyo byatanze kuko n'ubundi ibyo twumvikanye ntago yabikoze. Ntacyo byatanze kugeza iyi saha, ntago ampamagara, nibyo yari yemeye gukora n'ubundi ntago abikora. Hari ikintu cyari cyateje urujijo cya gihe biba, hari abavugaga ko harimo abana batarabe ndetse biza no kujya no mu bindi bitangazamakuru bitandukanye n'abantu babyibazaho, n'ubu niko bikimeze? We ntekereza ko ni ibitangazamakuru nyine nawe urabyumva, navuga ngo ni n'abanyabinyoma ntago ari abanyamakuru, kuko umunyamakuru nyawe avuga inkuru y'ukuri. Iyo radiyo nanjye narayumvishe hariho abavuga ngo abo bana yatwaye ngo nibo be bariya babiri yatwaye ngo abona asigaranye ntagarabe ngo nawe undi mugabo. Sinzi n'uriya munyamakuru wabitangaje niba yari yumvishije iriya nkuru nyayo. Mu by'ukuri umugabo ntago wahakana abana be. Sinzi nk'undi ujya kuba muhakanira abana be batanu akabamwambura nyir'ubwite atabahakana. Ntago iryo kosa ajya arikora ryo kuvuga ko abana atarabe. Bose arabemere n'abo bari abanyamakuru bavugaga ko babihagazeho nibo bavuga ibitari byo? Ni abanyabinyoma, ubwo njyewe ntago mbona ko ari abanyamakuru. Hanyuma kuri ubu ngubu mama Teta, ubuzima bumeze gute n'abana? Murishimira iki? Icya mbere nishimira ni uko cy'ibanze nashubijwe abana banjye na leta yanjye y'igihugu, ndayishimira rwose pe. Ikindi nishimira ni uko abana banjye mbona ko bari ku ishuri nk'abandi, bariga neza ntabwo baburika, ntibarayibura aka kanya. Icyo nacyo ndakishimiye. Nishimiye ko mbanye kumwe n'umuryango wanjye mu gihe twari twacitsemo kabiri, baririya nanjye ndi njyenyine. Icyo nicyo nishimiye kandi numva mparanira gukomeza kuba kumwe n'abana banjye. Bagataha bakarya ndi kumwe nabo, numva binshimishije. Hanyuma niki wabwira dukurikiye muri aka kanya? Ikintu nabwira abadukurikiye, nabwira abakunzi ba Freemax TV n'abandi bose batwumva, ni uko niba hari n'utarabonye icyo mfasha kirya gihe cyangwa se n'uwabikoze akaba afite ukundi yakongera kubikora, duke yabasha kubona bakongera bakamfasha nkabona aho kuba, numva ikibazo cyaba gikemutse burundu. Ni ukuri, kandi Imana yabaha umugisha. Watwibutsa nimero ya telefone kugira ngo uwakenera kukuvugisha abe yakubona? Nimero ni ya yindi ni 0 7 3 7 4 3 1. Urakoze cyane. Inshuti za Freemax TV, nk'uko mwabikurikiye twasuye mama Teta, tumusura aho atuye ni muri Nyagasambu mu karere ka Rwamagana. Nk'uko rero yamaze kubisobanura, yashimiye benshi mwese mukurikira Freemax TV mwagize uko mwitanga mukamufasha mu buryo butandukanye, haba kubona ibikoresho byo mu nzu, haba kugira ngo abana be babashe kugaruka, ubu ngubu bari kumwe nabo bose uko ari batanu. Hejuru y'ibyo byose ariko mwakoze n'igikorwa gikomeye cyane, kuko uyu munsi ubu butaka mpagazemo cyangwa se iki kibanza mubona gihinzemo n'ibishyimbo, harimo n'insina n'ibitoki, ubu ngubu ni ikiwe
cyaturutse mu bushobozi bwanyu mwakoze ibishoboka byose byose mwabikoraga kugira ngo mubashe kumufasha kumera neza nyuma yo gusigara mu bwigunge ndetse abashe kuba yabona naho ashyira abana. Ubu ngubu rero hakaba asigaye ikibazo gikomeye cyane cyo kuba nyina kiri mu bukode, birumvikana ikibanza yarakibonye ariko akeneye itafari ryanjye nawe kugira ngo habaje kubona niyo abona icyumba kimwe na saro ariko abana bave mu bukode kuko bitamworoye nyine kuko nta kazi afite nta handi abasha gukura. Nge nawe dufatanyije hari icyo twabasha kumufasha kugira ngo abashe kuva hariya nibura hano abone n'icyumba cyo kuba yakiramo umusaya n'abana be. Kamashimwe mwese mu bana twumunsi kubundi kandi mukurikira ibiganiro tubagezeho mukabigiramo n'uruhare Imana igisubiza aho mukura. Nge mwari kumwe n'ingabo Jean Pasteur.